ubwo yari imbere ya Kongere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka. Minisitiri w'intebe wa Isiraheli Benjamin Netanyahu yavuze ko Abayahudi bazaba muri Isiraheli kubera ko ari iwabo, ngo habaye iwabo kandi hazahora ari iwabo. Benjamin Netanyahu yakuriye inzira ku murima uwo ari we wese utekereza ko azasenya Isiraheli, uretse no kugerageza kuyisenya burundu, uzagerageza no kuyigabaho ibitero ngo bizamutwara ikiguzi gikomeye cyane bizamugora kwishyura, niko yavuze. Yavuze ko uzagerageza ibi byose ashobora kuzabiburiramo ubuzima abaturage ba Isiraheli ko bitwa Abayahudi. Ubundi Abayahudi ni bande? Iri jambo risobanura iki? Usibye no mu bya politike, iri zina Umuyahudi rikunda kuvugwa no mu iyobokamana. Muri iyi minsi bw'iri jambo rirumvikana kenshi ku isi mu birebana na politike, mu bukungu, mu ikoranabuhanga n'ibindi byinshi bishobora gutuma wibaza uti ubundi Abayahudi ni bande? Ni bantu ki? Bakomoka he? Kuki babaye abantu bakomeye kandi bamamaye ku isi mu myaka myinshi ishize? Reka tubivugeho. Abayahudi hari n'ababita Abayuda. Iri zina ryabo rikomoka ku mukurambere wabo witwaga Yuda cyangwa se Juda. Ni umwe mu bahungu 12 ba Yakobo cyangwa se Isiraheli. Umuntu abivuze gutya akarekeraho byashoboka ko waba utabyumvise neza. Ariko reka tubivuge mu yandi magambo. Reka dutangirire kuri Aburahamu. Abasomye Bibiliya cyangwa se Korani uyu baramuzi, ni umukurambere w'abemera bose. Uyu Aburahamu inyandiko nyinshi zigaragaza ko ari we wakomotsweho n'amoko abiri akomeye y'Abayahudi n'Abarabu. Aburahamu yabyaye Isaka, Isaka nawe abyara Esau na Yakobo. Uyu Yakobo niwe wabyaye abahungu 12 barimo na Yuda. Abahungu 12 ba Yakobo nibo bavuyemo imiryango 12 ya Isiraheli. Abagize iyo miryango 12 nibo baje kujya muri Egiputa bahaba imyaka myinshi irenga 400 bari mu buretwa bw'abafarawo bategekaga Egiputa kugera mu kinyejana cya 15 mbere ya Yezu, ubwo bahavaga barangajwe imbere na Musa bakerekeza mu gihugu cy'isezerano cya Kanani ngo bajye gusohoza isezerano rya Aburahamu yagiranye n'Imana. Aba Bayisiraheli bageze muri iki gihugu cya Kanani bahise bakigarurira mu ntambara ikomeye cyane yabashyamiranije n'abaturage b'abasangwa butaka bari muri icyo gihugu. Bamaze kukigarurira cyose barakigabanye, maze buri muryango muri yayindi 12 ufata igice cyawo. Kuva bigarurira iki gihugu cya Kanani hakurikiyeho imyaka igera kuri 300 aba Bayisiraheli bategekwa nabo bitaga abacamanza. Nyuma rero nibwo gutegekwa n'abacamanza babivuyemo bahitamo kuyoborwa n'umwami, maze mu bumwe bwabo mu kinyejana cya 11 mu mwaka w'1337 mbere ya Yezu aba bashinze ubwami bwabo bwa Isiraheli bwahise buyoborwa n'umwami Sawuli, wategetse iki gihugu imyaka 27 kuva mu 1337 kugera mu 1010. Avaho aguye mu ntambara z'Abafilisitiya ubwami busigaranwa na Dawidi, nawe ategeka Isiraheli kuva mu 1010 kugera muri 1977. Nibuke iki gihe babaraga basubira inyuma, niyo mpamvu umva imibare imeze gutya. Uyu Dawidi nawe ku butegetsi bwe mu myaka ye ya nyuma yimitse umuhungu we muto muba yari afite witwaga Salomo ngo abe umwami wa Isiraheli. Salomo nawe yatangiye gutegeka Isiraheli muri 1977 kugera muri 1930 mbere ya Yezu. Kugeza ku mwaka wa nyuma w'ubutegetsi bwa Salomo hari hashize hafi imyaka irenga 100, ubwami bwa Isiraheli bwari butuwe n'abaturage bava mu miryango 12 ya Isiraheli buri hamwe ndetse bunakomeye cyane. Ariko nyuma y'urupfu rwa Salomo ntabwo ubwami bwakomeje kubaho gutya, kubera ko abaturage bo mu majyaruguru y'igihugu banze kwemera umuhungu we witwaga Rehobowamu yasigiye ingoma, banga kwemera ko abategeka, bo bahitamo undi mwami witwa Yerobowamu. Yari umuhungu umwe mu bagaragu ba Salomo witwaga Nebati. Nguko uko ubwami bwa Isiraheli bwacitsemo kabiri habaho imiryango 10 yakurikiye Yerobowamu yari herereye mu gice cy'amajyaruguru y'igihugu, ndetse n'indi miryango ibiri yasigaye kuri Rehobowamu. Umuhungu wa Salomo yari igizwe n'abakomoka kuri Yuda ndetse n'abakomoka kuri Benyamini.
iyi miryango ibiri niyo yiswa abayahudi bari baherere mu gice cy'amajyepfo ndetse aba bayahudi nibo bakomeje ubwami bwabo ndetse umujyi wa Yerusalemu ukomeza kuba umurwa mukuru wabo naho imiryango icumi yo ku kindi gice cyo mu majyaruguru yasigaye yitwa abisirayeli umurwa mukuru wabo uba samariya ubwami bumaze gutandukana abayahudi nibo bakomeje imigenzo n'imyizerere bagenderagaho kuva kera maze kuva icyo gihe idini ryabo rihabwa izina rya judaisme naho abandi bo mu majyaruguru bahise bavamo bagana mu iyobokamana ry'izindi mana babaho nk'uko n'abandi baturage b'isi babagaho muri ibyo bihe byakomeje gutyashira imyaka irenga 200 maze muri 720 imbere ya Yezu umwami w'ubwami bwa Asiriya cyangwa se Ashuri yitwaga Tiglath-Pileser wa gatatu atera igice cy'amajyaruguru cyarimo imiryango 10 ya Isiraeli arakigarurira burundu acyomeka ku bwami bwe ni nayo mpamvu abayahudi bita iki gice cy'iyi miryango ngo ni imiryango 10 yabuze cyangwa se yazimiye the 10 lost tribes nyuma y'ibi byose abayahudi cyangwa se abayuda bari bagizwe n'imiryango ibiri wabakomeje ubwami bwabo bwari Yerusalemu bakomeza mu mico n'imigenzo bategetswe kuva bava mu Misiri kugeza ubu bwami nabwo busenywe n'abanyababuloni mu bitero byabayeho kuva muri 666 kugera muri 586 mbere ya Yezu muri ibyo bitero nibwo Nebukadinezari umwami wa Babuloni yasenye umujyi wa Yerusalemu ndetse anasenya urusengero umwami Salomo yari yarubatse ndetse ajyana benshi mu bayahudi i Babuloni abajyana ari imbohe barimo n'umwami wabo wabategekaga icyo gihe witwaga Yehoyakini ariko nubwo byagenze bitya ntabwo abayahudi baheze burundu ahubwo bashingiye ku idini ryabo rya judaisme ryari ryubakiye kukubaha imana imwe rurema yaremye ijuru n'isi nk'uko babivugaga ndetse n'uburyo bw'imibereho yabo bakomeje kuzirikana igihugu cyabo nubwo batari bakirimo ni nabwo bakomeje gukora ibyabo birimo kuririmba no gucuranga indirimbo zabo ibi ngo babikoraga bicaye ku migezi y'i Babuloni aha ni naho itsinda ry'abaririmbyi rya Boniem ryakuye igitekerezo cy'indirimbo ryaririmbye mu 1970 indirimbo bise Rivers of Babylon rero nyuma y'uko ubwami bwabo busenywe n'abanyababuloni abayahudi baringiriye hafi imyaka 70 maze abaperse nabo bigarurira ubwami bwa Babuloni muri 540 aba baperse bemerera abayahudi gusubira ku butaka bw'ubwami bwabo ariko bagakomeza bakagendera ku mabwiriza no ku mategeko yabo inkuru zo gusubira mu gihugu cyabo bavi Yerusalemu wazireba neza mu bitabo byo muri Bibiliya nka Bibiliya yera ibitabo bya Ezra na Nehemiya aha naho muri 516 abayahudi bujuru urundi rusengero rw'Imana yabo kubera ko nyine urwa mbere rwa Salomo rwari rwarasenywe n'abanyababuloni abayahudi bamaze imyaka isaga 200 munsi y'ubutegetsi bwa Perse kugeza muri 332 mbere ya Yezu ubwo nanone abarwanyi b'abagiriki bari bayobowe n'umujenerali w'igitangaza cyane umunyamasedonia Alexandre le Grand nawe warwanye n'ubwami bw'aba Perse arabwigarurira bwose ndetse yongeraho n'ibindi bice binini b'ubwami bw'abagiriki gusuye Alexandre le Grand yapfuye akiri muto cyane maze ubutegetsi bwe bwigabanyamo ibice mu ntambara zashyamiranije abajenero be maze birangira bucitsemo ibice bibiri birimo ubwami bwo mu majyaruguru bw'umujenerali witwaga Seleucus wakomotsweho n'abami bitwa Abantiochus bategetse mu bwami bwe igihe kirekire aho ndetse n'ubundi bwami bwo mu majyepfo bw'umujenerali witwaga Ptolemy nawe wakomotsweho n'aba Ptolemy bategetse mu bwami igihe kirekire ubundi nabwo bwami bwakomotsweho n'umwami kazi Cleopatra wa munani Philopatro uyu nguyu yategetse Misiri igihe kirekire ubu bwami bw'abagiriki bukimara kwitandukanya ubutaka bw'abayahudi bwabarizwaga mu gace ka Yudeya bwisanze mu bwami bw'aba Ptolemy kuva muri 332 kugera muri 200 mbere ya Yezu noneho kuva muri 200 mbere ya Yezu hahise higarurirwa n'Abantiochus nyuma yo kwigarurira Yudeya ndetse no gushaka kwinjiza filozofi y'abagiriki mu myizerere y'abayahudi umwami Antiochus wa kane Epiphane
yafashe icyemezo cyo gukuraho imigenzo ya Kiyahudi aho gayisimbuza iya Kigiriki yiswe Hellenisme. Ibi rero byahise bizamura kwigumura gukomeye kw'abaturage b'Abayahudi bari bayoboye n'abiswe Abamakabe n'abahungu bitwaga Matatiya, maze barwanya ubutegetsi bw'Abantiyokisi. Izi ntambara z'Abamakabe zatumye Abayahudi mu ntambara ya Yudeya bagira ubwigenge bucagase. Kugera muri 63 mbere ya Yezu, ubwo ingabo z'Abaromani zari ziyobowe na General Pompe zateye intara ya Yudeya zirayigarurira, maze ihinduka intara y'Abaromani kuva icyo gihe. Abaromani nabo bahita bayishyiramo ubutegetsi bw'Abaherode bwagombaga kuyobora iyi ntara ya Yudeya, ariko bukubahiriza amategeko n'amabwiriza y'Abaromani. Kuri ingoma y'Abaherode ni nabwo Yezu Kristu yavukiye mu isi ndetse aranahapfira, maze anatangiza indi myizerere mishya ya Gikristu yakwirakwiye ku isi nyuma y'urupfu rwe ndetse no gusubira mu ijuru kwe. Abaromani bategetse Yudeya yahoze ari igihugu cy'isezerano cy'Abayahudi kugera muri 70 nyuma ya Yezu, ubwo Abayahudi bigumuraga ku Baromani bakanga gutegekwa nabo. Kuri iyi nshuro Abayahudi bikururiye umujinya w'Abaromani, byatumye ingabo z'Abaromani zari ziyobowe na General Titus, umuhungu wa Cesare Vespasien, wayoboraga ubwami bw'abami bw'Abaromani icyo gihe, zongera gutera Yudeya by'umwihariko mu rwa Yerusalemu, maze barawusenya burundu ndetse n'urusengero rwa kabiri bari barongeye kubaka rongera rurasenywa burundu. Noneho bigeza ku gusenyuka burundu kwa gakondo y'Abayahudi nyuma y'imyaka myinshi bayituye. Ibi byatumye Abayahudi bangara, maze bajya mu bice byinshi by'isi kandi bitandukanye, bahinduka impunzi rwose. Kubera ko mu gihe Abaromani basenyaga Yerusalemu banigaruye Yudeya, hitwa Abayahudi benshi mu mpfu mbi cyane zitagira izina, zarimo no kubabamba ku misaraba. Aha rero abatarishwe barahunze bajya mu bice bitandukanye by'isi, by'umwihariko mu bice byari mu bwami bw'abami bw'Abaromani ndetse n'ahandi hatandukanye nk'Ubuhindi, Turukiye n'Ubugiriki. Baratatanye rwose, bajya hose bari bashoboye kugera bahunga, nko mu Burayi no muri Aziya. Nyuma yo kubura ubutaka bwabo, ntabwo Abayahudi borohewe na gato, kubera ko ntabwo bongeye kugira uburenganzira, kubera ko nyine nta gihugu bagiraga. Mu myaka yo hagati y'ikinyejana na cya mbere n'icya karindwi nyuma ya Yezu, Abayahudi babangamiwe cyane n'ubwami bw'Abaromani bw'i Roma ndetse n'ubwa Bizante bw'i Constantinople. Kubera ko aba bose nibo bari bakomeje kugenzura Palestine n'ibice bituranye nayo mu bihe bitandukanye, kugeza mu kinyejana cya karindwi ubwo ubwami bwatsindwaga n'Abarabu b'Abayisilamu, noneho bigarurira Palestine burundu. Iki gice cyahoze cyitwa Kanani cyangwa se Yudeya nicyo cyaje kwitwa Palestine n'Abaromani nyuma y'imyaka 65 bayigaruriye, hari mu mwaka w'ijana 35 nyuma ya Yezu. Ibi mbivuze kugira ngo utibaze aho Palestine nyikuye. Iyi Palestine rero yigaruriwe n'aba Barabu b'Abayisilamu, ni nayo ntandaro y'intambara ziri uyu munsi, aho Abarabu b'Abanyapalestine nyine bita iki gihugu gakondo yabo, kubera ko bahatuye muri iki gihe Abayahudi bamaze kuhirukanwa. Abayahudi nabo bakavuga ko ari gakondo yabo kubera ko bahabaye imbere y'aba Barabu. Ndetse muri iyi myaka yo mu kinyejana cya mbere, icya kabiri n'icya gatatu n'icya kane yewe nyuma ya Yezu, nibwo Kiliziya Gatolika yari irimo izamuka, rero ifatanyije n'aba Baromani bagiye mu nkundura yo guhindura Abayahudi ngo bagire Abakristo ku ngufu. Ariko nabo bababaye ibamba, banga gutakaza imyemerere yabo gakondo. Ibi nabyo bituma ubuzima bw'Abayahudi bujya mu kaga, barongera baricwa. Ibi byo kurenganywa no kwicwa byakurikiranye Abayahudi kuva babura igihugu cyabo, kubera ko aho bahungiye hose baranzwe baricwa bahinduka ibivume. Ndetse ibi ngibi ntabwo byahagaze, kubera ko nko mu kinyejana cya cumi mu gihe cy'intambara za Croisade na Jihad z'Abakristo n'Abayisilamu babaga bahanganye mu kwigarurira umujyi wa Yerusalemu. Izi ntambara nazo zatwaye ubuzima bw'Abayahudi benshi, aho bicwaga na buri ruhande rwabaga rutabakeneye i Yerusalemu. Ubwo abo ni bamwe mu bari barahisemo gusigara muri Palestine. Ku rundi ruhande, uko Abarabu bazamukaga bagira mu bushorishori bwo gukomera kwabo mu burasirazuba bwo hagati, mu Burayi ho Kiliziya Gatolika
yari ifite ubutegetsi ndetse igenzura byose. N'ubuhangange bwa Kiliziya Gatolika bwabayeho mu Burayi mu kinyejana cya gatandatu kugera mu cya 17. Icyo gihe Kiliziya Gatolika yakoraga icyo ishaka, ni nayo yahaga amategeko abami mu Burayi. Aha nanone Abayahudi baratotejwe cyane bikomeye, cyane cyane mu Burayi, bahorwa kuba baragize uruhare mu kwica Yezu mu byiswe anti-judaisme, ku buryo byageze aho bahindurwa isoko y'ikibi cyose kibaho, kugeza n'ubwo benshi bishwe bitirirwa ko ari bo soko y'icyorezo cy'ubushita cyazonze Burayi muri iyo myaka. Mu kinyejana cya 18 mu Burayi, ubumenyi bushingiye ku iyobokamana bwatangiye gutakaza umwanya wabwo, maze haduka inyigisho zishingiye kuri siyanse. Izi nyigisho zishingiye kuri siyanse zatumye haduka ibijyanye n'isumbanya ry'amoko, akenshi yashingiye ku ibara ry'uruhu. Ibi nabyo byatumye abantu benshi mu Burayi bongera impamvu zo kwanga Abayahudi, babahora ko ari Abayahudi gusa mu byiswe antisemitisme. Ibi byanatumye habaho genocide ya Holocaust cyangwa se Shoah yakorewe Abayahudi mu kinyejana cya 20. Ibya antisemitisme byahereye kera cyane, ariko byatijwe umurindi n'izi nyigisho zishingiye kuri siyanse. Iby'ingengabitekerezo byashingiweho maze Adolf Hitler n'abanazi batsemba Abayahudi muri genocide. Kuva bava muri Yerusalemu ishenywe mu mwaka wa 70 nyuma ya Yezu, Abayahudi babayeho mu itoteza ry'igihe kirekire, baricwa aho bageze hose, ntihagira ahantu namwe bemererwa gutura. Ku rundi ruhande, nyuma yaho Abayahudi babonye ko nta n'ungu bakunda, bafata icyemezo cyo kwishyira hamwe ngo babumwe, maze bashingiye kuri iyi filozofi bateza imbere uburezi bwabo mu mashuri yabo bashinze, maze baraminuza bahinduka abantu bakomeye, kugeza naho bashinze za banki zabo, ndetse banahinduka abacuruzi bakomeye cyane. Ibi babikoraga bari mu bihugu bitandukanye byo mu Burayi na Amerika. Ibi byatumye baba bakire b'igitangaza mu isi yose, maze bahinduka inshuti z'abami n'ibikomangoma mu Burayi. Ibi nabyo byatumye urwango kuri bo rwiyongera muri ibyo bihugu bari barahungiyemo, kubera ubwo bukire nyine bari baragezeho. Kandi wasangaga abaturage b'ibyo bihugu bo barabaga ari abakene. Urugero rw'umuryango w'Abayahudi wageze ku gasongero k'ubukire kurusha indi yose ku isi ni umuryango witwa uw'aba Rothschild. Umuryango watangiriye mu Budage aho wari utuye, maze uhinduka abakire n'abaherwe kugeza n'uyu munsi. Uyu ni umuryango ukize kurusha abandi bantu bose ku isi, ndetse bivugwa ko banki hafi ya zose ku isi ari izabo. Ibi byo kuba abantu bihariye nibyo byabashoboje kubaho imyaka iri hafi mu 2000 bari mu bihugu bitandukanye byo mu isi no mu mico itandukanye, ariko bagakomeza kuba Abayahudi kandi bazirikana ko rimwe bazasubira muri gakondo yabo, ndetse bakaza no kubigira impamo mu mwaka w'1948 ubwo bashingaga leta yabo banahaye izina rya Isirayeli. Ni leta yashinzwe iciye mu kazi gakomeye kakozwe n'aba Bayahudi, biciye mu muryango bashinze mu mpera z'ikinyejana cya 19 witiriwe umusozi wa Siyoni. Ni umuryango wamenyekanye ku izina rya Zionism Movement. Nyuma yo gushinga leta, David Ben Gurion, umwe mu Bayahudi batangije Zionism, ntabwo yashinye ko iyi leta yitirirwa Abayahudi gusa, ahubwo yahisemo kuyitirira Isirayeli, mu gisa no kugarura ubwami bwa Isirayeli bwari butuyemo imiryango 12 ya Isirayeli, aho aba Bayahudi bavugaga ko buri wese ufite aho ahuriye nabo agomba gutaha akaza kuba muri Isirayeli. No muri iyo nzira abaturage b'abafarasha batuye muri Etiyopiya igihe kirekire baciwe muri Isirayeli mu mitekerereze ivuga ko hari aho bahuriye n'Abayahudi. Uyu munsi iyi leta ya Isirayeli yatuwe n'abaturage 8 million, harimo 6 million z'Abayahudi. Rero kuva iki gihugu cyashingwa, Abayahudi bagiye bajya kugituramo ku bwinshi biciye mu bikorwa byiswe Aliya. Ndetse uyu munsi Abayahudi biyemeje ko nta uzongera kubakora mu jisho, yewe habe no kubatunga urutoki, yewe n'uzibeshya akabigerageza nta n'umwe batse uruhushya bazamwumvisha. Abayahudi rero ni ubwoko bwaraziye isi ibintu byinshi birimo ibijyanye n'iyobokamana, kubera ko henshi ku isi Imana basenga yaturutse ku Bayahudi, nibo ba mbere bayigishije isi, ndetse kandi mu bumenyi
abahanga nka Albert Einstein ndetse na filozofe nka Ludwig Wittgenstein barazi isi byinshi mu birebana n'ubumenyi bugikoreshwa n'uyu munsi mu bintu bitandukanye nk'ikoranabuhanga. Ubu nanone ku isi bari imbere cyane muri byinshi, haba muri politike, mu bukungu, mu gisirikare n'ubutasi. Kuri iyi ngingo ndamutse mvuze Mossad buri wese yayumva, n'utayiziho byinshi ayiziho ko ari kimwe mu bigo by'ubutasi bikomeye kuri iyi si. Uyu munsi rero intambara ishyamiranije Israeli na Palestine ishingiye kuri aya mateka. Abayahudi bavuga ko ari ubutaka bwabo bagarutse guturaho nyuma y'uko babwirukanywe kuva mu myaka ya kera cyane, mbere y'uko abarabu babwigarurira. Abanyapalestine nabo bakavuga ko babugezeho abayahudi badahari. Iyi ntambara nta muntu uzi ko izarangira.